Twongeye kubaha ikaze, bakunzi ba Ando TV. By'umwihariko muri aka kanya tugiye kugaruka ku mikino. Ese ni ibiki bivugwa mu mikino? Ni agashya, tega amatwi uraza gusobanukirwa. Ese ni ibiki byari byanditse ku gapapuro Muhire Kevin yahawe ku mukino ikipe ya APR yari yahuye muri ikipe ya Rayon Sport? Niba ufite amatsiko, tega amatwi uraza gusobanukirwa. Mu mukino ukomeye wahuje ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Rayon Sport ku cyumweru, aha habayeho igikorwa cyatumye benshi bibaza byinshi. Kapiteni wa Rayon Sport Muhire Kevin akaba yarahawe agapapuro maze akagasoma bwangu, yarangiza akagaca. Ibi bikaba byaratumye abafana ndetse n'abakurikirana hafi by'umupira w'amaguru batangira kwibaza ibyari byanditse muri aka gapapuro. Uyu mukino wari utegerejwe cyane na benshi mu Rwanda ukaba wararangiye nta kipe itsinze indi, kuko amakipe yose yanganyije 0-0. Ese mu by'ukuri ni ibiki byari byanditse muri aka gapapuro? Niba ufite amatsiko, tega amatwi uraza gusobanukirwa. Mu mukino ukomeye wahuje ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Rayon Sport ku cyumweru, aha habayeho igikorwa cyatumye benshi bibaza byinshi. Kapiteni wa Rayon Sport Muhire Kevin bivuga ko yahawe agapapuro maze ahita agasoma bwangu, arangije aragaca. Ibi bikaba byaratumye abafana ndetse n'abakurikirana hafi iby'umupira w'amaguru bibaza ibyari byanditse muri aka gapapuro. Ese we uri gutekereza icyari cyanditsemo ni iki? Tega amatwi uraza gusobanukirwa. Niba utari wakora subscribe, kora subscribe ndetse na like, utibagiwe na comment. Njye nditsiyera umuhumuza, mbahaye ikaze. Uyu mukino wari utegerejwe cyane na benshi mu Rwanda ukaba wararangiye nta kipe ibashije gutsinda indi. Amakipe yombi yanganyije 0-0. Icyakomeje kuvugwa ni ubutumwa bwari bwanditse ku gapapuro, cyane ko kasomewe mu kibuga imbere y'abafana imbaga. Nyuma bikaba byaraje kumenyekana ko ubu butumwa bwaturutse ku mutoza wongerera ingufu abakinnyi ba Rayon Sport, ariwe Ayabonga Lebitsa. Ese hari handitsemo ibiki? Uyu mutoza yaje gutangaza ko ibyari byanditse kuri aka gapapuro abinyujije ku rukuta rwe rwa WhatsApp. Aha yavuze ko yari yabwiye Muhire Kevin gukomeza kubika ingufu ze ndetse agakomeza kuba iruhande rwa Iraguha Haji. Nanone kandi mu gihe ikipe ya APR ariyo ifite umupira, agacunganwa n'abakinnyi bambaye nimero 19 ndetse na 25. Ese koko nibyo? Nubwo nta kipe yabashije gutsinda indi muri uyu mukino, ariko ikipe ya Rayon Sport yakomeje kuyobora urutonde rwa shampiyona n'amanota 43, ni mu gihe ikipe ya APR ariyo ikurikira n'amanota 41. Birumvikana ni ikinyuranyo cy'amanota 2. Iki gikorwa cy'agapapuro kikaba cyaragaragaje uburyo ki amakipe yombi afite amayeri yihariye mu mikino nk'iyi ngiyi ibihanganye. By'umwihariko aha ni kuri Ando TV, ni udushya tuba tuvuga mu mikino, byose tuba tugomba kubibagezaho gatanu. Kandi njye nditsiyera umuhumuza, naho ubutaha. Niba utarakora subscribe, kora subscribe, like ndetse na comment kugira ngo ujye ukurikirana byinshi bitambuka kuri Ando TV. By'umwihariko twabagezagaho ku byari byanditse ku gapapuro Muhire Kevin yahawe n'umutoza wongerera ingufu abakinnyi mu ikipe ya Rayon Sport. Niba usobanukiwe kandi wishimiye, kora subscribe ndetse na like. Ndabashimiye.